Urabura gunga niwe wishe de Gaulle. Nakubyaye uri umwe, muzabeho nka nyakamwe. Uzagarura icyubahiro cy'umuryango mwana wanjye. Nkubaze ibiki n'ibiki sanze mu myenda yawe. Kwiyicisha inzira se wowe. Ugeze kubika konje mu myenda yawe. Biragarura wagiye. Ariko se Dani ni iki kunakubwira? Zirandaye. Jewe nica umuntu. Jamais. Shakuroga de Gaulle. Ye nta mafaranga yo kunywera mfite, amafaranga maze guhara. Ugeze naho kuryamana n'umugore. Urashaka iki mu rugo rwanjye? Jewe nzakubena, jewe nzatuma muri uru rugo. Urimo uravuga wa Solati. Tugenda ntabwo twishingiye. Dani se abahanga. Ese ubaye iki? Matoni, mission naguhaye mwayisoje. Ntabwo byashoboka, urumva? Ubona urenga wandaye. Uratinyuka mfotora ntabwo gusa nawe. Imyenda yavuye nasanze mu cyumba cyanjye. Uri kureba umukobwa mwiza nk'uyu. Ari guhabwa 3000. Gende siki. Sirayi z'abakecuru. Dore se ubukene bw'isi bwawe ubwacu. Umuhamere iyo telefone. Rwose ndabinginze muzakomeze mubane gutya. Kukwikuramo ubu byararangiye. Ahubwo chérie, ndashaka kujya mu rugo. Umugabo wawe agomba gupfa. Umva rero nkubwire de Gaulle. Uriya mukomusirimeri tugomba kumukuzaho neza neza. Kubera iki? Icyambere cyo dushe n'umukiriya kandi umukiriya twaramubonye. Tugomba kwibona n'umukiriya kuko uriya nta mpamvu yo kumuha amafaranga. Amafaranga yawe ariko tuvamo ari menshi kandi uzi ko amafaranga ni ikibazo muri iki gihe. Umukiriya twamubonye ariko byagenze bite? Ubwo ugiye kuzana za mpuhwe zawe. No, Sorato, twumvikane. Uwo mukiriya namara kutwishyura, ayo mafaranga tuzatuyakesha nde? Ariko amafaranga tugomba kubamo kwandika umukiriya twarabonanye twarabaje no kuvugana kwe. Oya, ibihumbi byose tubimuye kwe. Cyane rwose ahubwo nagenda nabonye yaraduciye amafaranga makeya cyane. Nibyo, reka hari ikintu ugomba kumenya ni kimwe Sorato. Iyo utabonye igisohoka ntubona ikinjira. Urakumva? Kuko icyo gihe twaba tumeze nk'ifuku. Ifuku niyo igenda icukura ifunga icukuye. Icukura umwobo ifunga, kugaruka inyuma bikayiyobera. None urabona ngende ifuku. No, ntago mvuze ngo dusimbuze ikintu n'icyacyo. Kumva? Ariko urundi rugero naguha, aho naho twaba dutaniye n'ababandi bita ngo nabakungujumba. Ugasanga imirima yose yarahinze ariko ikoti reka da byamwereyeho n'abantu baturanye yirirwa ahingisha nabo nta kintu abamariye byabitumariye iki? None urumva ushaka kuzajya mu ijuru mbese? Ijuru ndi kurikorera aho nyuze hose baravuga kanaka de Gaulle wacu de Gaulle wacu. Ubu nuko amafaranga yose uri kuyatanga ufasha abantu. Ariko bimbeshejeho kandi uzi ko uyaduje none ubwo cyakoze ni iki cyatari uburyo wabona amafaranga none se we kutayatanga ntibirigurira. Ariko sorry hari aho uyatanga ahubwo cheers. Yaba ntari mfite umugore mba mvuze ngo ku bakobwa bacu. Wumva se sha kare kose. Chérie, ko numva utangiye gusinzira se? Sikora utangiye gusinzira cyane suzi ko nkuryamye bitansinzira. Noneho tuzigize matera ujye unyiryamiraho. Njye ndyama hasi undyame hejuru. Niko bimeze. Ntabwo chérie utangiye kunanuka cyane. Sinzi utubazo ufite kabisa muri iyi minsi. Cyane stress nyine z'akazi. Nibyo? Ikintu ushaka uyu munsi? Ujye umbwira ngo sinjya gusohokana. Ngo narakwibagiwe. Uyu munsi ndashaka gusohokana. Irahize. Cyane. Ntunyemerera uyu mugoroba. Nkwereke ahantu. Nutemera ubwo ndahita mpinduka umwana. Ibaze ko misema kumbura ntarahagera. Urabyemeye? Yego. Uyu munsi dufate sangapi? Nko mu saa 12. Nibyo. Dufate mu kanya saa 10. Saa 10. Njyane n'ukuri. Ariko nugushaka amapingu. Ntakwambika njyewe nawe ko hari ibigabo birebuzwa. Naguruka. Naguruka hagize n'umuntu ukurebaho. None se nagushatse bari he? Ibaze. Si nk'ibyo byose. Hari icyitwa Jean Paul. Ikigabo kinini kirarebuzwe kibonaho kibonye inzobe. No umva byari ibindi bindi. Imana yararemye kabisa. Ni ukuri rwose Imana yakuremye ivuye ku mucanga i Rubavu. Yaruhutse neza igeze i Musanze mu mahumbezi yaho iricara iti ngiye kurema ikiremwa cyitwa Linda. Imaze kukirema neza nawe urahindukira uvuga ati oya. Mpereza amaso ameze gutya, mpereza inseko imeze gutya, kandi uzamo umugabo umeze nkande? Nkawe neza. Njyewe rero reka nkubwire, Imana imaze kundema, imaze kumpa ubwanwa bwiza, nahise nyirwa uzampa umugore w'inzobe. None irambaza se umugore umeze hari ikiremwa remye cyitwa Linda, nicyo ashaka, sibyo? Uretse ndaje gato. Ugeze? Ngiye gato ndaje, sibyo? Unzane n'amazi yo kunywa, sibyo? Gira vuba. Ndakubwiye ngo fata imyenda uva muri runo rugo, kandi sobuja naramuka kubajije ngo kubera icyo ugiye umbwira ati ntabwo nshaka kuba hamwe. Uri kunyumva? Mama, gira vuba niwirirwe woga kandi simbisubiremo. Mama, ngaruka aha nsanga wagiye. Uri kumva? Gira vuba vuba nta mwanya afite. Akugeza ate se ko mbona wishimye cyane? Uzi umwana mwiza kugeza arubaha, cyakora agira isuku, nicyo namukundiye. Wari ubizi? Dore bagira gutya. Agira isuku. Ubu noneho umwana kugenda umwumva neza. Niko mwishimira cyane. Nibyo? Agira ikinyabupfura. Warunguwe. Ese cyagiye nari kumbwira ngo umukuye, none utangiye kumwemera. Numvaga mfite ubutindi, ariko ndisi ni umwana mwiza. Ndahari birye pe. Uzagenda umumenyera gahoro gahoro chérie. Yego. Ukiri gitero. Basharika ukiri gitero. Saraza mwana wanjye rwose hari ikintu ngiye kubasaba mukamfasha. Uriya mwana rwose mwisa naho mumurusha ubwenge. Muragenda mwe mukanywa mugasangira nk'abantu b'abasore bangana, mwaraheza mukamuta mu kabari, akagenda akarara mu kabari, akaza yaboze ameze nabi. Cyangwa akaba yanafata n'undi munsi. Kuko mwambabariye ko muzi ko mwese nabareze kimwe rwose, mukamugira inama. Ariko mama Dani nubwo ndenganya bwose, buriya Dani uko mureba ni umuvandimwe wanjye pe, ariko ntajya ava ku izima. Ubu se manutse nza kumureba singiye telefone zindi ariko ntamuhamagaye. Ubu se sinjye nzi ko ari mu rugo nani nzi ko ataharaye koko. Oya rwose ikibazo iyo kije kiba gifite n'igisubizo. Muri abana kandi bakiri bato, nimukoreshe ko mushoboye rwose no kuri mundwaneho. Niwe mwana buriya ngira wenyine. Reka ngira simbuke ndaza kugerageza kumenya kumuhamagara. Rwose. Aho duhurira ndagerageza kumuganiriza cyane rwose. Reka nanjye subire mu rugo hari utuntu nari ndimo ndatunganyayo. Ariko icyo kintu nkubwiye rwose ugishyire rwose mu mutima. Ndamubwira pe. Sawa umunsi mwiza. Allo Dani. Bureze genda buhoro ariko. Ntabwo nyinshi ushwana nawe. Umva nkubwire ibyo byihurire. Wikanze amafaranga nubwo utantayo ufite. Dore igihari reka nkikubwire rero. Ngene nafashe imyanzuro ko nta nzongera guhura nawe. Ubwo wikanze ubwo burungurungu bw'amafaranga ntazi nawe wabwibye ugira umuntu wa danje. Ariko natekereje kuko mama wawe yamfataga nk'umuhungu we. Ndashaka kongera guhura nawe bwa mbere n'ubwa nyuma nkaganira nawe. Bitabaye ibyo, nagufashije muri byinshi n'ubwo umaze kwikanga ubuke bw'amafuti. Uzasigara utereye aho ngaho uru rw'imbwa, njyewe saza ntera indirimbo. Sawa, ngwino duhure tuvugane. Iby'abagore bireka, ariko uriya mukobwa Jane ni ibintu bya danje. Kuki icyo atiteka igihe cyose abagore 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 abagore? Ibyo umukobwa tubireke, ngwino duhure kubwisezerano nahaye mama wawe ko afata nk'umuhungu we. Zibase uwo mukobwa se kuki yemeye kuza kundeba niba ari inshuti yawe? Hako umukobwa ni gute kugira igicucu? Mwarakundanye nabyemeye, ariko yavuye iwanyu urakuzi. Reka tubireke rero. Ndakubaza niba uwo Jane ari inshuti yawe koko, kuki wamukwiye iwanyu ukajya kumugurisha? Niba ari inshuti yawe koko, kuki yemeye kuza kundeba njyewe abizi ko njye nawe turi inshuti, abizi ko nagendaga iwanyu? Gabanya ubugoryi rero. Sawa, kaduhere kwanze giroshya tuvugane. Ideni si ndivuye. Uri mvuyemo ryose. Ngaho mpemba rero. Uransondetse. Sibyo? Oya ntabwo musondetse. Aya maherena yawe rero amaze gucuyuka. Tujye isafari uzambwire mushakira ndi. Sibyo? Ni karibu. Umva nkubwire de Gaulle ngiye mfite igitekerezo. Si ibitekerezo byawe uhorana bite? Ngambwira. Mfite igitekerezo gishobora kutuzanira inyungu hagati yacu twembi. Mfite abatipe banjye. Banyemere ko iriya mari yacu bashobora kwambutsa umupaka itanyuze ku mupaka neza ngice kuri gasutamo. Ubwo se ubwo yabanyuze? Nyine gacapanya nzira yapanye nyine kandi imisoro nyine tukanyereza Rwanda Revenue ntirabukwe rwose. Igihe wahereye uca nje yapanya wungutse iki? Ambwira ikintu waba warungutse muri ibyo bintu rwose. Usibye kurwara umutima byonyine. Ese reka nkubaze Wasaratu. Ubundi kunyura panya wagera hari igihe n'umuntu ugasanga ibiciro ni bya bindi inyungu iri hehe? Ariko dogore. Ubwo urumva imari yacu iri muri Tanzania. Ubwo urumva amafaranga twaba twungutse iyo mari iramutse inyuze panya kweri? Nta nyungu tuzabona kubera ko buri gihe tuzahora twishinja nitubona umuntu uwo ari we wese ngo aradufata ngo ni uwa Rwanda Revenue ni uw'ibiki utatangira kudagadwa umuntu w'umugabo nkawe. Ubwire de Gaulle. Oya, abo batipe ndabizeye rwose ukumva. Ni abantu nizeye n'abantu bafitemo experience. Basaratu, fungura amaso utyaze ubwonko. Twenyuza nje yapanya nyine. Twebwe se turi panya. Afazari uvuze ngo nje ya watu. Ariko ntabwo twebwe turi imbeba. Urakumva ibintu byose bishobora kutuzanira ibibazo birebire ntabwo bishoboka. Ikindi kintu cya kabiri nshaka kukubwira nuko njye nawe tugiye guhindura imikorere. Yes. Uzane 50 nzane 50. Nimba ari miliyoni 100 tugiye gushora. Uzajya uzana miliyoni 50 nzane miliyoni 50. Ariko se gwari tugomba tugakora uko twakoranaga kweli. Oya. Ubu zitangiye kunyihinduka kweli. Ntabwo dushobora gukomeza gukorana gutyo. Njyewe nshora menshi wowe ushora makeya wanarenza ukanashwa ngo ducinge inzira za panya. Twebwe se turi panya cyangwa turi inuzi ifuku? Tugomba gukorana gutyo nuko nguko bimeze. Basi reba kuntu bagabanye nibura 50 kuri 50 yaba ari menshi kabisa. Igihe gishize ni kinini dukorana gutyo. Ariko igihe kirageze ngo Turebe inyungu kuri buri ruhande. Sibyo? Ikintu cya kabiri, iyo agahararo gashize uwahekwaga ajya arigenza. Siga ari umucuyi. Wowe ntabwo ari ukumucuye ahubwo cheers. Sawa nta kibazo reka. Reka dukomeze gukora ibyo amategeko ateganya nta kibazo. Byumvikanye neza. Nta kibazo rwose. Alo, umva Dani, umugabo wanjye ntabwo nabona ukuntu umusohora nijoro, dufite abashitsi, ahubwo uzaze ejo mu gitondo ufite plan B. Sawa.